nitwa Irabona Obe, nkaba ntuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Nyarugunga mu kagari ka Rwimbogo umudugudu wa Ruragendwa. Nitwa Niyonzima François, murega Kicukiro ndikorera. Nitwa Marc Gumusiriza Augustin, nkaba nkuko bibona dukorana na Depot Pharmaceutique, ducuruza imiti tukayiranguza n'izindi serivisi zose zo mu bitaro no kwa muganga. Mu ijoro ryakeye rero hari ibyemezo by'inama y'abaminisitiri byarari bisohotse, kimwe muri byinshi byafashwe ni uko ubu ngubu gahunda ihari ari uko saa tatu z'ijoro buri wese agomba kuba ari iwe. Nk'abacuruzi icyo cyemezo mwacyakiriyemo? Mu by'ukuri ni ibintu twishimiye cyane, twabyishimiye cyane, usibye no kuba ari abacuruzi ku ruhande rwacu ku giti cyacu gusa, ahubwo n'abanyarwanda bose muri rusange. Ni icyemezo twishimiye cyane, muri byinshi byaraye bifashwe. Usibye yuko yenda bitavuze yuko korona yarangiye, ariko icyo cyemezo kuba bigije amasaha imbere twabyishimiye muri rusange twese nk'abanyarwanda, kandi cyane cyane n'abacuruzi. Samoya se yababangamiraga iki mbere yuko bashyiraho santa? Mu by'ukuri Samoa yari ibangamye ku bacuruzi amasaha yo kuva mu kazi. Urabona yuko akazi kari karigijwe hafi amasaha ya Samoa, ni ukuvuga ngo wakoraga ibyo ukora byose umutima utari no mu kazi, ahubwo uri mu kuvuga ngo Samoa zitansanga ku kazi, Samoa zitansanga mu muhanda. Ukuvuga uti Samoa zitansanga mu muhanda, niko n'umumotari cyangwa se imodoka uteze nayo ivuga iti Samoa zitansanga mu muhanda. Ugiye kugerageza kureba kugeza ubu ngubu, cyane cyane mu muhanda akisida zari zabaye akisida, n'uwo gutwaraga ugenda umukoma ku rutugu uvuga uti motari mbabarira rwose tugereyo amahoro, niba ashaka badufate ariko mbone yuko ubuzima bwanjye butagiye mu kaga. Urumva rero ku giti cyacu n'abacuruzi ntabwo twatugicuruza nk'uko bisanzwe. Abakiriya bamwe bavugaga bati se hari nk'amakomande twajyaga tubona nimugoroba ya emergency yari yarahagaze yose, kuko avuga ati ntabwo nakuderivaringira kuko saa moya zageze amasaha yanjye saa kumi n'ebyiri, ni ukuvuga ngo ibikorwa byose twabaga twabihagaritse kubera icyo kibazo cya saa moya. Ntabwo ari ikibazo, ahubwo ni uko nyine yari amabwiriza ariko asa nk'aho atatworoheye mu by'ukuri. Kuba rero byabaye saa tatu hari bamwe bari bubifate uburyo bwiza babonye bwo gutinda, bavuga bati saa tatu uko byagenda kose ndaba ndi iwanjye, bikaba byabaviramo kuba barazwa haba kuri sitade haba n'ahandi. Nizo si impungenge mubona zishobora kuzaba? Mu by'ukuri kuba badushyiriye saa tatu si uko bavuze ngo twidagadure cyangwa se twirengagize yuko korona ihari, covid ihari. Ni ukuvuga ngo kuba badushyiriye saa tatu ni n'umwanya mwiza ahubwo kugira ngo dukaze n'ingamba, dukore ibyo dukora ariko nanone dukaze ingamba nk'uko bahora babitubwira, naba ari jyewe naba ari wowe cyangwa se ari undi wese. Ni ukuvuga ngo amabwiriza tugomba kuyubahiriza nk'uko bimeze, kuko covid ntabwo yarangiranye na saa tatu, covid iracyahari. Ni ukuvuga ngo rero aya masaha tugomba kuyakoresha neza, twirinde ahubwo kongera kudusubiza saa moya. Ibyo byose abanyarwanda nibyo bagomba gushyira mu mutwe yabo bakiyumvisha, ari n'abacuruzi ari n'umuturage rusange agomba kumenya yuko kuba baduhaye saa tatu ahubwo dukwiriye kuyikoresha neza, twirinda kugira ngo tudasubira kuri ya saa moya twari turiho yari yaduteje ibibazo. Mu kuri ni icyemezo twakiriye neza cyane, cyanadushimishije kuba ababyeyi bacu batureberera Leta y'u Rwanda bafashe umwanzuro wo kongeraho andi masaha abiri. Mu by'ukuri wabonaga ko saa moya yari isaha ya kare cyane ku bantu benshi, by'umwihariko wenda nko ku bacuruzi wabonaga ko ubundi iyo urebye nk'abacuruzi benshi amasaha yo ku mugoroba nibwo babona abakiriya ko baba bari kuva mu kazi. Wabonaga rero ko isaha ya saa kumi n'imwe benshi nibwo bafungaga n'ubundi babakiriya aribwo nabo batashye. Ukabona rero ko byanejeje abantu benshi ndetse nanjye nabyishimiye cyane kuba hiyongereyeho aya masaha abiri bikagera saa tatu. Urabona ko bigiye gufasha abantu benshi mu ngeri zitandukanye. Hanyuma muri karitsiye iwawe aho utuye urumva wagezeyo saa moya, ese nta buryo wenda mwajyaga mugira imbogamizi zo kujya guhaha kuko wenda hari igihe abacuruzi babaga bafunze? Izo mbogamizi rwose umuntu yazibonaga ukajya nko guhaha ikintu runaka rimwe na rimwe kinihutirwa, ariko ugasanga abacuruzi bafunze ugasanga nabyo bibaye imbogamizi. Ariko ubu nibura urabona ko ari ikintu cyiza cyane,
kugeza saa tatu burya ubusanga ahantu henshi baba bagikinguye mu masaha mbiri kandi aribwo n'ubundi abantu henshi baba bari gucika imirimo ubona ko izo mbogamizi zo kuburaho abantu bahahira kubera ko abacuruzi bafunze ubona ko rwose muri iki gihe kiri imbere zitazongera kuba hari impungenge ariko z'uko abantu bazongera bakirara bakica n'iyi saha n'ubundi polisi ikagira bizajya ifungira ku masitade ubona yuko kwifungera igihe bizatuma birara mu by'ukuri navuga ko birashoboka kubera ko iyo umuntu yumva afite amasaha menshi hari uburyo nawe akora atuje nk'umucuruzi akaba iyo bakumva ko mbere wenda yafungaga saa kumi n'imwe kugira ngo yihute saa moya abe yageze mu rugo ariko ashobora kugera gutya akumva wenda ko none hari bufunge saa mbiri n'igice cyangwa saa mbiri na mirongo ine ugasanga bigiye kuba imbogamizi z'uko amasaha ashobora kumufata si n'abacuruzi gusa ndetse n'abantu muri rusange wenda hari abavuye mu kazi bakagira ahandi bahitira akumva ko agifite amasaha menshi birashoboka rero ko wenda ntabwo ari bose ariko birashoboka ko hari abantu bazumva ko bagifite amasaha menshi n'ubundi bakisanga saa tatu zabafashe ariko twatanga wenda nk'inama n'ubundi ubwo tugize amahirwe bakaba twongereye amasaha nta mpamvu yo kugira ngo abantu bongere babafate barengeje amasaha n'ubundi niba saa moya umuntu yabaga ari mu rugo nagerageze basi akore ibishoboka byose iyo saa tatu nayo ayubahirize yumve ko saa tatu ahawe atari amasaha yo kugira ngo n'ubundi bamusange mu muhanda ataragera mu rugo ahubwo yumve ko ari umwanya abonye wo gutaha atuje na za mpanuka zikaba zagabanuka kugira ngo nibura basi we nibura yiyumvishe ko nibura saa mbiri n'igice agomba kuba ari mu rugo byatinze saa tatu kugira ngo amabwiriza dukomeze tuyubahirize isaha saa moya nta n'icyo yari ibangamyeho kuko yagabanyije ubwandu bituma abantu bagabanyuka imibare ko yiyongeraga ugenda iba make gusa ikindi byaduhaye no kugera mu rugo kare umuntu akabashwa yuko yakwita ku muryango we abana ukabaganiriza muri make nta kintu byari bitwaye icya mbere ni uko byagabanyije ubwandu kandi ari cyo kintu nk'abanyarwanda twimirije imbere mba nta kindi kibazo gihari saa tatu rero yemejwe ubu ngubu hiyongereye andi masaha hari ikintu mubona bigiye kubafasha nk'abacuruzi ba bantu birukankaga bataha barahaha bahahe mu buryo butababangamiye ko saa tatu ni isaha nziza baragera mu rugo nabyo biratuma bagera mu rugo kare kandi bya bintu byatezaga amagisida biragabanyuka agisida zongera kuba umuntu iyo atashye saa cyenda gusa icyo ntumvisheho ni amasaha yo gutahira ntamwe wenda mushobora kuba mwabikurikiye nge amasaha yo gutahira niba yagumye saa cyenda byaba ari sawa kuko amasaha abaye saa cyenda abantu bagenda bitonze n'utaha kure ndetse n'uwagiye mu ntara byamufasha kuko yagaruka adafite siteresi yo kugenda atanguranwa na ya saa moya yari yasaga nk'aho yazanyemo ikibazo saa tatu ariko ni isaha nziza cyane byanadushimishije twebwe nk'abikorera hari ikibazo cya nyuma najya mbabaze saa tatu yahoze nyuma baza kuyivanaho bashyiraho saa moya kera ikiriho hari abantu benshi polisi yajyaga ifata banyoye batinze gutaha bavuga bati ni saa tatu ndahaguruka saa mbiri na mirongo ine n'itanu ndaba ngezeyo ikintu cy'uko abantu bashobora kuzongera kwirara bakaba bafatirwa mu muhanda ari benshi murakivuga hino ntabwo bakwirara kuko ingamba iba zagumyeho abantu bagumye kuzubahiriza ntacyo byatwara rwose uragira ngo tubwire inama y'abaminisitiri yari ifashe icyemezo cy'uko isaha abantu bagomba kuba bari mu ngo zabo ari saa tatu byari bisanzwe ari saa moya icyo cyemezo mwacyakiriye mute nk'abacuruzi urakoze icyo cyemezo twacyakiriye neza nkatwe abacuruzi kuko saa moya yatubangamiraga cyane ubu ngubu saa tatu
badushyiriraho amasaha meza nk'uko byari bisanzwe saa tatu badushyiriraho amasaha meza cyane twabishimye cyane muri make twishimye kuko abakiriya bazaga bazaga nko mu masaha 12 na 15 twafunze bikatunanira kubakira mube mwafungura kubera yuko amasaha yo kugera mu rugo y'abagore ubu se ko basize saa tatu ibiri buze gutuma mwirara bamwe bakajya bakererwa mu nzira nanone polisi ikajya igira bifunga oya ntabwo twakirara kuko iki cyorezo kirantu kiri ku isi hose ntabwo twakirara natwe tuzatugerageza dutahe kare saa tatu Sangemo. Icyemezo cy'abaminisitiri twacyakiriye neza natwe abacuruzi urabona saa kumi n'imwe zageraga abakiriya bari kuza tukaba twanavanga irangi nabi kubera twibuka dukanga kugira ngo amasaha adufate niyo nyine byadushimishije bizaba bituma dukora akazi kacu neza hari impungenge z'uko muzirara mugakererwa mu nzira bikaba byatuma n'ubundi hari aho polisi izajya ifata ikajya kubafunga hari ingamba mufite z'uko ibintu byanyu muzajya mubikora hakiri kare mukagera mu rugo ku isaha nk'uko byemejwe n'inama y'abaminisitiri ingamba zo tuzakomeza tuzikoreshe nuko twagaragara saa kumi n'imwe tugafunga tuzongera isaha ariko ntitubangamire inzego za leta.